yeguke ivugane n'ikibazo cyawe. Yeguke ivugane n'ikibazo cyanjye cyawe. Ukibwira inshuti nizagira icyo kigufasha, ukibwira abavandimwe ntibagikemura, ariko uyu munsi Yesu avugane nacyo. Yeguke ku buzima bwawe, narangiza akivugishe. Ireguka iregama, iravuga ngo aho bakuvugiye nibarekeraho nanjye mvuge, igihe bakurogeye nibarekeraho nanjye nkore, igihe bakwangiye nibarekeraho mukunde, banasinewe igihe bakuvugiye. Muzaniye ijambo rivuga ngo yeguke ivugane n'ikibazo cyawe. Yeguke ivugane n'ikibazo cyanjye cyawe. ni icyanjye ni icyanjye ni icyanjye. Yeguke. Imana ivugane n'ikibazo cyanjye. wowe wacifuzeho, ukibwira abo ushoboye kubwira, ukibwira inshuti nizagira icyo kigufasha, ukibwira abavandimwe ntibagikemura, ariko uyu munsi Yesu avugane nacyo. Yeguke ku buzima bwawe, narangiza akivugishe. Haleluya. Haleluya. Ko ntangiye gufashwa we. Katureba abantu baje gusenga. Haleluya. Haleluya. Twihuse. Reka dusome ijambo riri muri Yobu. Yeguke. Imana yeguke cyangwa ibiri? Yeguke. Hari igihe yegamye abantu bagufataho ijambo, hari igihe Imana yegamye bagusohora mu nzu, hari igihe Imana yegamye wambara ubusa, hari igihe Imana yegamye abantu bavuga uko bashaka, ariko uyu munsi yeguke ivugane n'ikibazo cyawe. Haleluya. Haleluya. Yeguke ivugane nacyo. Yeguke cyangwa ibireke. Yeguke ivugane nacyo. Haleluya. Amen. Soma murongo wa 17. Hari ijambo rivuze gutya ngo iyo yegutse intwari ziratinya, ubwoba bukazisaza. Soma neza. Aha. Iyo yegutse intwari ziratinya, ubwoba bukazisaza. Amen. Jya kuri 42 Yobu. Yego. Usoma umurongo wa 2 wonyine. 42 umurongo wa 2. Hari ijambo rivuze gutya ngo nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Amen. Amen. Haleluya. Kubera umwanya singiye kuvuga kuri Yobu wese. Haleluya. Ahubwo ngiye kuvuga ukuntu Imana yegutse ku buzima bwe. Haleluya. Ariko aho yari Yobu, uyu munsi ushiremo wowe. Haleluya. Ngo umunsi umwe Yobu Imana yaramwegamanye. Hagira umuntu nzanira agatebe. Ngwino wegama. Tuvugana ubutumwa. Icara wegama ugereka akaguru ku kandi. Gereka akaguru ku kandi. Haleluya. Haleluya. Ngo umunsi umwe iricara iregama. Umugore amuvaho. Abana barashira. Inshuti ziramusezera. Ararwara. Inzara iraza. Imana yegamye. Haleluya. Haleluya. Nuko nawe yakwegamanye abantu bakagufataho ijambo. Nuko nawe yakwegamanye bakavuga ngo ntacyo uzimarira. Nuko yakwegamanye umugabo akaguta. Yaragushatse akubwira ngo sheri kuri iyi suri joteme. Imana iyo yegamye arakubwira ngo ariko nagushatse ndeba he. Kubera iki yegamye? Imana yaregamye. Haleluya. Ariko hari umuririmbyi wavuze ngo
aho twagendaniye ntabwo wigeze untererana nubwo abantu bambuze ntiwigeze untererana nubwo inshuti zamvuyeho ntiwigeze untererana nubwo abavandimwe bandetse ntiwigeze untererana nubwo nashonje. Haleluya, haleluya, ngo yoba Imana iramwegamana. Umugore waramubwira ngo ariko waretse iyo Mana warangiza ukipfira ko n'urwo upfuye urwo rutoroshe. Wayiretse. Haleluya, haleluya, ariko nje kuguha amakuru avuga ngo iyo yegutse intwari ziratinya ubwoba bukazisaza. Haleluya, haleluya. Imana yegutse ku buzima bwe ireguka iregama iravuga ngo aho bakuvugiye nibarekeraho nanjye mvuge, igihe bakurogeye nibarekeraho nanjye nkore, igihe bakwangiye nibarekeraho ngukunde. Parasirawe igihe bakuvugiye nibatuze. Haleluya, haleluya. Igihe umugabo yagusigiye nagaruke kuko negutse. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe ivugane n'ikibazo ufite nirangiza igihe itegeko ivugane n'uburwayi bwawe. Oya ivugane nabwo mwana wa ivugane n'uburwayi bwako nurangiza ukire murebere kuko ari Imana ibivuze. Haleluya, tutazi ko yakeguka hiriwe nima. Haleluya, haleluya. Imana ivuganye nanjye ngibyo bintu birara bikurya. Natando yasiri ngimana irakuderevuye igukuyeho imikoshi. Parasere winimo Imana ivuganye nanjye ngo ubwo burwayi umaranye iminsi Imana irabugucishije ntabwo usongera kuribwa ukundi, kandi shaka n'umuhate ugira byo gushaka Imana. Imana ivuganye nanjye ngigukuyeho karande zo mu miryango. Imana ishimwe. Imana ivugane nacyo cyangwa ibireke. Oya niyeguke ivugane. Haleluya, haleluya. Imana yeguke nirangiza ivugane nacyo. Aho baciye inshuro kenshi bagucunaguza bakaguhinisha n'ikise wabiruhiye wayimereye amaraso, nabo bazatangara nibakubona ukitembesha imigezi mu butayu badiciye dore kiyizira mu kidatu. Haleluya, haleluya. Imana ivugane n'ikigeragezo ufite. Oya nivugane nacyo. Ivugane n'ubukwadu umaranye iminsi, ivugane n'uburwayi bwawe, ivugane n'amagambo bakuvuga, ariko dushimira Imana. Haleluya, tareba nk'uko bareba. Haleluya, haleluya. Wageze ngo sinshoshe ariko nari nkubwiye ngo Imana yeguke ku bukene ufite nirangiza ivugane nabwo. Abantu babivuzeho ntibagira icyo babikoraho. Nibyo inshuti zarakubwiye ngo tuzagushyigikira ntizabikora. Uko bimeze ayiwe, ariko Imana yeguke ku buzima bwanjye. Vugane nanjye. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Imana ivugane n'ikibazo ufite, ivugane nacyo. Haleluya, amen. Mbonye hari abantu Imana ikuyeho agisida. Imana ishimwe zari zitunguranye. Haleluya, ariko muri uku kwezi kwa gatandatu abantu bagiye kwakira ibisubizo by'ibibazo byabo, kubera yuko Imana iri kuvugana nanjye ngo ni igihe cyo gutabarwa ku bantu barimo neza, kandi ni igihe cyo kugwa ku bantu bari guseta ibirenge. Ariko dushimiye Imana ko twayitabye tukiriho.
imana ivugane n'ikibazo cyawe nirangiza igitegeke. Haleluya. Yeguke ikora iby'ubutwari. Ibyo abantu bananiwe yeguke ibikore. Ibyo abantu bavuze yeguke ibisobanure. Haleluya. Ngiye guhanurira umuntu umwe nicare. Haguruka mama. Mubwire ko iyeri ivuganye nanjye. Imana irambwiye ngo ivuganye n'umusozi wari uri imbere yawe. Kubera ko umaranye igihe uwukubita uhondagura ushyiraho isengesho ariko bikanga. Imana irambwiye ngo guhera uyu munsi yitari icyo yandike ivuganye nawo kandi uraridutse. Haleluya. Uwo musozi wawe ugendanaga, uwo musozi wawe usenganaga, uwo musozi wawe uryamanaga, ariko n'umugabo ubwe ntabwo yarazi umusozi ufite. Imana tayasinegereje shalawinebo ivuganye nanjye, irambwira ngo ivuganye n'uwo musozi, kandi yivuze ibintu byose biri kuri iyi si birayumva. N'ibiti n'amabuye byumva ijwi ry'Imana. Imana ivuganye n'uwo musozi. Imana ibaha umugisha ababyeyi. Haleluya.